Indege ukagenda ukabazanira amakanzu. Cyane rwose. Indege ki? Ariko abantu bari aha bagize sina ndugu, bazi neza yuko nta nshuti ngomba kugira. Buri muntu wese tuhita dushwanira ahangaha. Nyine ni ubu nyine ahangaha haha. Nitugira ibintu tutumvikana, tuzaza n'ubundi tubibabwire nk'uko ibyo turi kumvikana turi kubibabwira. Tujye twubahana. Tumire go shu very soon muri Kimisagara. Jiho. Mbere ya sitasiyo ya hashi. Yo, wanzamuriye Josi, ndashaka kumuvugisha. Ariyo. Dore giho. Ngo bari kugira ngo tanga nimero yego ko mana we, mana yego. Nati y'agace. Team Muyango, team Muyango bari aha, namwe ndabasuhuje. Ngo nanjye imyenda y'abana. Njyewe namamariza umuntu wanyishyuye cyangwa w'inshuti yanjye, ibyo rero mubyihorere. Mana yanjye, mana. Nimero ya Gihozo yayishyizemo muri comment, guys. Kandi ikindi giho, nawe jya utanga amafaranga abantu bakwamamarize, jya ureka ubugona. Yego, Prince ni inshuti yanjye. Uyu ngo ni Prince, ni inshuti yanjye cyane. Kure uri inshuti yanjye, ariko nta gakungu tugomba kugirana kuko ugiye gukora ubukwe. Njyewe sinjya n'agakungu n'abantu bagiye gukora ubukwe. Iyo bakwihakaniye ntiwumva. Prince yanze kuva ku izima. Ni inshuti neza. yanjye, yego, ni inshuti yanjye na famille n'abantu banjye. Igihe Mureke mbabwize ukuri, mureke mbabwize ukuri, ni abantu umuntu mureke mbabwire, iyo umuntu yakoze ubukwe, ni ukuri hari urwego aba yagezemo pe, sibyo? Ntabwo nkunda cyane ko abantu rwose. bakoze ubukwe ubu ngubu ntiwarara ku marayivu, ntabwo twagira gute. Umva nyine, ukomezanya n'abandi, igihe tuzajya tuvugana bisanzwe pe. Ndakwiyamye hano, uri inshuti yanjye, urabizi, nzanataha ubukwe, ariko sinkunda agakungu. Umva nkubwire. Nabashuje mbere y'uko mwamukomeza kwamamaza. Umva. You see, meze neza. Meze neza Giho, ntabwo mwandya liseni. Gute? Uko utujetse? Oya. None se ko uducecekesheje twari turi kwamamaza, ukavuga ngo mbere yuko twamamaza Jihadi mana. Njye ntajya mu kintu cyo kuvuga, ntuzabitekereze na rimwe. Iki? Ntabwo ushobora nyine kubura ikintu like ubisobanura, uzi kwidefanda mu buryo bwose bubaho. Ntabwo nabibura. Izo None se ndayiguhaye karame. Umeze ute? Meze neza Jishu, amakuru uzi? Sha, meze neza. Amakuru Wowe se y'imihanda. ucuruza iki? Sha, ncuruza nuza, ncuruza ibimene by'inyanya nabyo biri ku Bikira Mariya! Abantu bashaka ibimene by'inyanya kwa Juice birahari, kandi tubikoramo n'umutobe. Cyangwa ukora fride. Nta. Ushyiramo na karimanganya se ko numva utoroshye? Yo. You see, deliveries. Ngo sinkunda imodoka ya Jihad, genda ayikunda kuko nayiguriye. Ubundi se wayikunda yigeze iguhenda? Ahubwo se urayigura. Arayikunda, ni iye, ni iye, yemewe kuyikunda. Ngo sinkunda imodoka ya Jihad, wiyikunda si yawe shari. Jyewe nyikunda nzi amafaranga yantwaye. Uri aho ngaho uracyagenda n'amaguru, wambaye n'udukweto twitwa mama rankunda, tugenda dutera ivumbi mu bitsisino. Mutoka bikagera mbaye. no mu bwonko, warangiza ugatangira ngo ntukunda imodoka ya Jihad ga. Maskini ya Mungu. Yemewe umwuka. Cyangwa ahangaha hari umuntu uvuga ngo wamuhaye 1K. Nambwiye nimero ze nyamuhe, ngiye mbafite amafaranga izo. Kamubwire. Navuge. Yishyire kuri yanjye nyamuheshu kanyikubwire. Ubwo uri buyamuhe we? Yego. Ko nawe ndi buguhe. Zure mama. Ariko Nanyandikire muri iri box, jyewe nyimuhe. Giho, tureba n'iry'abayisilamu. Oya, Uretse nagiye muri n'igihumbi filime, naguze filime imaze urema. Oya. Bayita Ego, ngiye gukina filimi mwabana. Iyihe jiha? Bazabibona. Mwese mugomba kujya mujya kuyireba, mutayirebye nta nubwo bizumvikana kuko Umva, njye nimara kuyisohora nzajya mbona Urangira aho ntabwo tuzajya tujya kuyireba. Nzanayishyira ku cyapa njye nibiba Ako ngombwa. Ni guke. Yego ratashu, ndashaka namba za Peketa mutema, uramutamo ufite iki? Njyewe uba Ariko nayo mwabonye Peketa? Amafaranga. Peketa ni Jiha. Jiha. Ji. Wazansura ijoro. Wigisha abantu mu nkunda, nawe abantu mu nkunda, mu nkundire Jihadi, good friend Rio yo. Thank you so much. Jiha, wumvishe Ngo message ngwiki, yanjye Juicy. nguhaye? Uzansurize Okimu. Uyasha ngo ngwiki? Uzansurize Oh, yego, Okimu. Okimu. Yego. Ko bisubiyemo inshuro nyinshi nkaho ntabyumvise. Okimu uramushakaho iki? Yego ye. Niyo mbona ndi kubaka. You guys. Gusa uba uri kwenza kuri Jihadi, kumwiyenza. Oya sha. Byose ndakureba nkakwibwira. Okimu uramushakaho iki? Sha, Okimu turanafollowingana. Uramubaza? Ahaha. Yego. Tubwire. Kuri ko umuntu mbaho. Oya Yesu we, bino bintu birabyukira mu ntuza, birabyukira mu mako. Nyamara shaka. Awe. Yeshu. Shate. Ahaha. Okimu mana ko se ndabivuye? Oya, ndaza kukubwira mu gikari. Ariko yareka mbivugira. Sha, Okimu ntafite amaboko meza te. Umva, ni igipivo nako ni iki? Ese ninde ko ntawe nzi? Ntabwo nahise yamumenya. Yego. Juicy, Okimu si igipivo. Ibya hatari. Yeah. Oya, mumumbwire sha, mwaretse. Ahaha. Ngo tubikora nanda y'umujinya. Juicy nawe ni uwacu, yasindi uwanyu nanda. Ayiwe. Ngo nturi uwanyira iki? Ntumbaze ngo ndi uw'iwabo. Jajuze. Ariko iyi filimi ni bwoko ki? Ngo ni filimi, ngo mwaje kwinyohereza muri inbox, nkareba ngo Jihad ngo ameze ngo nka Swanky muri Young Famous, ngo yo muri Nuzenya. Iyi filimi muyinyohereze. Ya filimi irimo bazari. Abakina Juicy ni uwahe? Abakina meza. Yego pe. Ngo tuzahaba. Swanky ni umubosi, ni umufashionista. Swanky, umva, ndamukunda kubi, ni Yego, umubola. Akina gute? Uze kunyoherereza ukuntu akina, ashunze kureba. Ni umubola, ego ko mana, Nigeria Nkunda aba yayifashe. Jihadi, ndamukunda. Yego rata, abantu mukunda, Imana ijye ibaha umugisha, ariko abanyaga Ibyo muragapfa, mupfuke, muragahamba. Ha. Una yanjye. Noya, yewe, nta muntu unyanga nasabira ibyiza zurege. Ntabwo ndi umumarayika, ndabiya, ntabwo ndi indyarya, oya pe, oya. Nta n'impamvu chérie, nta n'impamvu. Umuntu nkunda, Imana izajya ikomeza imwongerera uburame. Teta, hari umuntu imurindire. Mbabarira ufashe no muri twa Blessed Girl, umufashe no comment pe. Wamusubije jya gusaba imodoka ku Mana. Shamena pe, umva. Ego Teta se. Byambabarira. Teta se ubundi, none se Teta? Jya ceceka, ceceka Jya. Okay. Twumvikane. Nagize vuba. Twumvikane, cecekere. Ariko nawe urabizi ko Imana, Teta, reka nkubwire, urabizi ko nta banga njya ngira, nawe urabizi ko tujye twumvikana. Jiha, reka mubwire. Okay. Ndaza kukubwira pe, mbabarira. Jihadi shoste nyaga. Ngo shosti ye Mana ye Mungu wangu, shosti wangu. Jihadi yo movie uzakine izaba ari prono, oya. Ngo Prono abantu nakine barashaka irahagije, ni iriya indi ni filimi nyafilimi. Ariko Jihazi ko naso ngo niri irahagije. Shaba. Ariko ugizwe isoni uti Kigali shuwa. Ariko cyokoza pe, isoni z'i Kigali wa. Jihadi, wanguriye icyayi, mu ayo manimero yanyu mpagurira icyayi, giye mfite amafaranga. Amafaranga mwabana mwe, ntimukagire Ehe, mumpereze jiho nimero amafaranga. zanyu bagure Nyanza ibyanyu. Njye kurinda honi kuko Nja reka mbwire Irema aba ari we uguha amafaranga. Uno mwana afite amafaranga n'andi y'ubusa. Inde? Ndabizi. Gihozo. Amafaranga Zurema azi kubika udufaranga, utwo mu mufuka, utwo mu Ngo isakoshi, Zurema. utwo muri pochette ya Izina telefone, Zurema utwo kuri mobile money. Kurimenyera. Uzatinye Utwo umwana buri munsi, buri munsi aba ari udufaranga wamana. Umwana buri munsi ari kumbaza amadolari, aba ashaka amadolari, ntabwo aba ashaka amanyarwanda. Njyewe? Nza n'ibimenyetso se, reka icyiza njyewe urabizi Urashaka ko amadolari? Ufite inzira amadolari? Uretse ndebe. Afite amadolari. Amadolari Jihadi. uri buze kuyabona. Jisi ni wo mubo kwa Jihadi. Uyu mwana Abo kwa ahora afite Jihadi amafaranga bameze akabura neza. kwakira amadolari, agatanga amanyarwanda, ahubwo umva yaguhereza. Nyagasani Uvuze ajya ngo iki? kurinda. Uvuze ngo iki, Jusi? Hari umuntu uvuze ngo ngo Jusi ni wo mubo kwa Jihadi. Ndamubaza nti abo kwa Jihadi bameze gute, kugira ngo menye nimba ari byo koko. Ni batwebwe. Okay. Man. Ego man, uzi ko None abantu se ubundi bashyizeho kuvuga ngo nimero. kwa Jihadi. Bashyizeho nimero nyine. None se kuvuga ngo oya, iyo nimero iri hehe? Oya. Izi ziriho. Ntabwo ari uyu nguyu umwe wasabaga amafaranga? Ni umwe Ego. wasabye Ngo Jusi ni uwo mu 1000. bacu. Nijya mu bandi. Ninde? Oya, ntabwo yitwa okay. Ntabwo ari umwe wasabye 1000, nabibonye nitegerezaga nimero, izina. Ariko rero abantu barimo Jihad kwandika Umushu. nimero, you guys, ntabwo ari byiza gushyiraho iyo Oui. zeru pe. Yego pe, ntimugashyireho iyo zeru, baragira. Ngo abantu 10 badutemo, ngo tubatemo, ngo nibafollowinge babahereze amafaranga. Abantu 10 babaha amafaranga. Yego. Mufollowinge. Nifollowingire da. Even babaha amafaranga. Ibyo uzakorera Ngo igiceri. bafollowinge the teke. Giceri. Take Papa. heaven. Take Even babaha amafaranga. Wajya Nga atanga tekinoloji amafaranga. mu ijuru se, ntibambwire nanjye Igiceri. following. Hoya, nibandike abantu bababone. Ngewe ngombe ngenda, ariko ngewe njye kubateza Yo imbere. Kuzaza soyi rya nta mwazaretse tukajya soyi mpafiteyo abantu bakora soyi. Nzaza vuba, mpakunda. Rahira tuzajyayo. Oya Zure, oya Zure, babarira. Uri gutuma nseka. Ngo Zure. Ko Teta, Nagiye. Uguze ukuntu agiye kumbwira buriya yo Giho, sorry na Ndihorera. Mana, uyu mwana reka jyewe ibintu bya Gihozo ngo content creator ntabyo mbaga niyiziye. Zurema mana wa mwana. Njyewe ntabwo dufite gahunda yo kujyayo, bamwe ngo uzanjyana. Gusabye agacyayi. Zureba wicecekeye. Imbeho. Wowe rwose byihorere. Aye. Nabibonye, tubikore nanda y'umujinya. Ngaho nyoherereza nomero zawe mwoherereza amafaranga. Wabonye izina rye? Yitwa ngo nimba ari nde, nibyongera kuza ndabibona. Ngo take heaven. Ibi bintu byewe muba muri kumpa ngo by'amagift, mujye mubiha ba Teta, njye ntabyo menyereye, mujye muyashyira kuri mobile money. Sibyo. Umuntu umpaye gift, urakoze. Take Heaven rero bashyize nimero zabo za WhatsApp. Umva, ndaje gato mbanze mvugisha kuri telefone, ndagaruka. Jadi nawe aba afite abachéri benshi. Ja, ubwo ugiye kubana nanjye? Ntabwo ndaryamye, hari abantu tugiye kuvugana kuri telefone kandi Sawa. Ntabwo abantu muri gusubiriza gusa. Nawe wagiye kuri live? Oya. Nimba ugiye kuryama? Yego, nta kibazo, reka mveho. Reka Wagiye kuri live? Oya, najyayo se gute? Ngiye Reba, kujya guhaye tujya manigani kujya byo. kuri, tujya kuri call Teta. Tujya kuri call. Baguhaye manigani igiho wajya Bambwiye ushima. thank you, ni mu live. Sha, thank you. Okay, nari ngize ngo ni njye. Nanjye ako kamani, thank you so Ndaguhaye. much, Mulax, thank you. Oh, ni baba. Mulax Cafe, ndamwibutse. Hamwe nakubwiye ngo tuzajye kurya biriya biryo Yego. byabo biteye ubwoba, biryoshye kubi, bisa neza. Umva cyakora. Thank you, Mulax. Abantu bajya gushyiraho Appreciate nimero. you. Abantu mukunda amafaranga hano na bimwe. Umva, rimwe nanjye abantu Teta nzabaha amafaranga. Teta nyibwirira.